aramufata turambura ibibero aryama aho twari turi atumushira umutwe nka hano ari gusamba nyine ariko ijambo yatubwira ati ngiye kurikubabwira yarabanje abwira abo bantu bari mubwira avuga ati njyewe ayo muntu itaye mazina ntago ari yo nzi njye naje hano mfite inkoni y'ubushumba dufite uwo bakubita saa sita nimugoroba ngo ndagihishe ndagaye njyewe ndatunguka imbere y'uyu muntu w'iwacu ndamuka dukomeje kubaha ikaze muri kino gihe turi kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 nk'uko rero twabibasezeranyije cyangwa se nk'uko twabibabwiye muri aho Rwanda izabana namwe muri kino gihe cy'iminsi ijana kwibutsa cyane cyane urugero kuko nubwo leta ishyiraho gahunda yo kwibuka igihe cy'icyumweru kugira ngo dukomeze kwiyubaka kuko ntabwo twamara iminsi 90 amezi atatu turi mu bikorwa byo kwibuka gusa ahubwo twifatanya no gukora no kwiteza imbere no guteza imbere igihugu ariko hakomeza no kubamo ibikorwa bitandukanye ibiganiro gushyingura imibiri y'abishwe muri jenoside iba yabonetse hirya no hino na muri abo Rwanda rero tuzabana namwe muri iki gihe cy'iminsi ijana ntabwo ari mu gihe cy'iminsi ibiri gusa muri urwo rwego rero turi kumwe n'umutumirwa ni umwe mu barokotse jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane mumbabarire twagira ngo tuganire aratangira atwibwira yibwira abanyarwanda n'abandi bose inshuti z'u rwanda n'abandi bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda adusangize inzira y'umusaraba ye yabayemo mu myaka 30 ishize mbibutsa nkomeza mbivuga muri bino bihe ntabwo twibuka kugira ngo tugire inzika ntabwo twibuka kugira ngo tugire abo dukomeretse ahubwo twibuka kugira ngo tutazagera aho tukarengwa tutazagera aho tukibagirwa abana bacu twese nk'abanyarwanda kuko uyu munsi turi ndi umunyarwanda nta muntu ukibuzwa kwiga kubera ubwoko bwe nta muntu ujya ahantu ngo uzane irangamuntu bamenye ngo ubwoko bwawe ni ubu ntabwo tubona ino serivisi kugira ngo abana bacu abanyarwanda bacu b'urubyiruko bakure bikubiye mu rwanda bitarangwamo n'amashakubiri bakura mu rukundo n'ubumwe niyo mpamvu rero ntakagire abantu bisobanura mu bundi buryo cyangwa bumve ko ari bitande hari abo bitareba oya twese biratureba kuko ari abacitse ku icumu ari n'abagizeyo uruhare muri jenoside nabo bafite ingaruka bahuye nazo hari abafunzwe hari abo abana bo byateye ibikomere kubera isoni z'ababyeyi ariko niyo mpamvu tugomba guhora twibuka kugira ngo tutampe umwanya umutumirwa wacu atangira twibwira anatangire inzira y'umusaraba yabayemo mu myaka 30 ishize kuko urugendo rwe rwatangiye abacitse ku icumu benshi ntabwo urugendo rwe rwatangiye muri 94 gusa ariko kugira ngo tubashe kubona umwanya kuko ni inkuru zafata igihe kirekire uyu munsi turibanda muri 94 gusa tubwire urugendo rwe rubi uko rwagenze uko yarokotse na nyuma y'imyaka 30 uko yakize ibikomere uko yaba
yabashije kubabarira byose abitugeze tubahaye ikaze. Ikibazo umwana w'umukobwa
guhurira n'ikibazo ahantu bamukorera ibintu bibi sinshaka kuzabona ibintu bazagukorera hariya ati mbabarusha cyo kubigira ubwo ruvuga ngo ni ku bukeye nyine ku itariki umunani namvishe kuko sinari umwana kuzerera ntabwo neza kubijya ndamubwira se mama najya he arambwira ati noneho ku kiliziya tubundi abantu bari bakongera ku kiliziya niho amahoro yaboneka shaka ukuntu usimbuka ujye ari mukarange ku kiliziya ariko ugeze nimugoroba n'iki gihe nka saa kumi n'imwe haza umudamu w'umuganga wakoreraga imukarange nawe yabanditse kazi yakoreraga imukarange kuri santire de sante yabo azi iwacu ko hari iwabo nawe yarahafite imiryango agiye gutaha mama arambwira ati zamukana n'uriya mumama ubwo ari uw'imukarange urabona uko winjira mu kiliziya ugende sinshaka kuzakubona mu maso kuko ibizakubaho bizambabaza kuruta ibindi wa mama arambwira ati nidushorerana barabimenya wowe genda imbere yanjye njyewe ndaza nyuma yawe icyo ndi bukore ni ugufasha tugize imukarange ariko ubu ngubu bigira ikibazo agenda ariko nsa gusubira inyuma gato nari mfite umugabo umusaza wanjye yari umuntu ukunda kwisabanira cyane igihe kiniraga ku bintu nyinshi aho yabaga yankuye hose yazaga bamukubise bakavuga ngo ngo yishe ndadaye yamubwira bati niwe wishe ndadaye buri gihe akaza yakubiswe rero tugahora tubora tumubwira ati wajya ureka kugira ngo binywere aho banywera kureba buri munsi bakubita ukabireka ariko nk'umuntu w'umugabo ugende kujya kubikora buri munsi rero uwo munsi iyo saha yari afite akana gatoya nibuka ko ngiye kugenda yaje rukarambwa kumbabarira n'ubundi byacu byarangiye guhekera aka kana ukajyane wowe nuramuka ubaye kuko ugiye ahantu uzabaho uzabe wagira undi muntu ugukora udukomokaho muzaba muri akana rero nagakwise ubwongo nzamuka imbere ya wa muganga ndagenda ngeze ruguru bitana n'umuntu w'umuhungu duturanye ndamubwira ati rero ngize ibyago nafashe uwo mwana ndamuheka ndamutwikira n'agashuka rwose kandi ari umwana kumwe n'umwana ndamubwira ati ngize ibyago ngwajije umwana w'iwacu arakwihariye yaturembanye nonaha ntacyo wamfasha ngeze umukarange mujyane kuri santire de sante umuhungu nyine yakoze ku igare nk'umuntu ugiye kumfasha turazamuka tugeze ku muhanda kuri kaburimbo hari akanya ko kugenda nyine nabonaga ntari bugereyo intebe nziza zatangiye kugenda batega bakora urugomo baraduhagarika arababwira kuko we yari abazi urumva n'umugenzi wabo arababwira ati muraduhagarika kubera iki baravuga bati tuje kugira ngo umugore uhetse ni mugore ki ahubwo ati uyu ni umuntu w'iwacu urwajije umwana kumbi kakana ni akabwira ngo ujye uryama cyane mu mugongo uryame cyane mu mwana abadufashe arababwira kugira ngo batureka turagenda tugeze ku gikoko tugura kumva n'inzira ndaha wa muganga mukarange rero narayeyo mu gitondo hari urujya n'uruza niho batangiye gukubita batangiye kubiza bikomeye kwambuka uve mukarange kuri santire de sante ujya ku kiliziya hari nka metero wenda nk'ijana wenda na mirongo itanu ariko byarananiye nabuze inzira kuko byarimo urugo ruteye ubwoba mbona sinabashonda ngo mugakure umudamu umudamu yahise ambwira ati nzakomeye noneho batangiyeho no kubona ababapfa bari nk'iyo bari gushaka ahantu ku kiliziya tugeze ku nzira ahantu mu kiliziya urusengero rw'abanyarwanda niko twahuye bigizwe n'ijoro baza gutera amabuye twasohotsemo bo bashakwibagira mu zindi nzira nanjye kora uko ushoboye njyewe ntiyumvana niruka ushaka mu kiliziya kuko umuntu wowe yambaye akaba yambaye ngeze mu kiliziya mwarabuye nibwo nabonye ko abantu imana ishatse ko babona kiliziya ninjiyemo ari nyinshi baradukingurira nyine twaraza bakumanga cyane baba ari amahirwe ntabwo tujya mu bakinjira turinjira tugeze mu kiliziya turyama hasi kuri sima imirongo yose hari huzuye kubona ahantu bakandagira turaryama hasi umunsi wa mbere umunsi wa kabiri urumva ni ku itariki umunani twagiye ndara ahandi ku icyenda icumi nibwo nari ngeze ku kiliziya cumi n'imwe rero kuri cumi n'imwe nibwo natangiye kubona ko abantu
nibwo nabonye umuntu yasohoka gutya ngiye kwihagarika turakora tukabona abamuzi baje mu gihumbi mu maboko barayishi nibwo natangiye kubona abaza baza bahunga baturuka za nyagahandagaza tukabona baraje ntibahageze bahagejeje abakomeretse bakura niho natangiye kubyaka no mu kiliziya twari tuzi uko turi bubona ubuzima naho bari kuba twicira niho twiyakira nyine tuvuga nta kundi byararangiye tubikeye ngaho igitondo rwose nka saa mbiri k'uwo munsi wo kutariki haza abajyanama baraza kuko twari mu mazu baratubeshya baratubwira bati noneho nimuze mwiyandikishe tubone uko umubare wanyu ungana tubone uko tubarwanaho tubarengeje abantu rero n'abari mu byumba byari uburyo kugira ngo abantu bave mu byumba by'ahantu hose bagiye baryamamo barikuza hari ibyumba byinshi barabivuze abantu bava mu byumba baraza bikusubiriza mu kibuga dutwaye umurongo rero ngo barimo baratwandika nubwo bakubisemo gerenade baca aha baca ntacyo twari dufite mu kiliziya cyo kuturwanaho kindi nta yindi ntwaro twari twinjiranye ntacyo nta mabuye yari ari aho twateruraga amabuye nibuka ko njyewe nk'umukobwa w'inkumi udafite ikindi kintu nafashije nari nambaye ndayizamura kuko nta wari ugifite isoni z'ubwambara busa narayizamuye mugeza hejuru ngendamo amabuye nkajya akira abasore kugira ngo turi kubatera interahamwe tuzarebye umuryango zikagenda ntabwo rero byakunze ntibyanaduhiriye baragumije bataraye amabuye ndabyibuka rimwe hari akantu kabaye twari dufite umupadiri wari uhari icyo gihe umupadiri twari dufite umukarange icyo yakoze yaratubwiye yabonye twafashe ngo baratubwiye ntabwo ari kugira ngo amabuye n'imana barwane niba mwaje hano mukaba mushaka ko turwana nimurwane musenga murwane mutera byararangiye ndibuka muri abo bantu batera batwica habutse umuhungu umwe yikubitamo imbere y'igipangu turamufata n'abakobwa bose baramufata twumva nyine natwe ubwo intumbi zuzuye aho twumva twakwirwanaho padiri araza aratubwira ati ntabwo ari gutyo twebwe turi abantu b'imana hano ni ahantu h'imana ntabwo dushobora kwica ntabwo amaraso yaba abantu turi dushaka kuyikuza nimumufate mumusohore mumuhereze n'abandi hanze mubabwire ko twe tutica nk'umuntu wari uguye mu kiliziya mo hagati kandi turi benshi harimo n'abasore yari afite uburenganzira bwo natwe twakorera ikintu kimwe ariko nta muntu wamukozeho yaratubwiye ati musohore asohoke agende baramusohoye bakinga igipangu hejuru hanze asubira guhera hano akomeza arasa akora ibyo yakoraga ariko twebwe yaratubwiye tuguma hanze aho rero tuguma turwanisha gusunika inzugi tugafata urugi rw'igipangu tukagira uduki mu kanya gatoya nk'aho guhumbya kandi bamurashe ntabwo izina imana ifashe ngo uri gukina urumva se aho wanshiho gakeya baramurashe rero bamurashe turagenda turamuterura tumujyana ahantu mu cyumba ndibuka yaratubwiye aratubwira ati kababwize ukuri njyewe nibuka ijambo abo bantu b'interahamwe bari hanze bamubwiye baramubwira ati wuri igicucu iwanyu nini hakurya hano nkazakira mu buzima gutya niba wowe n'umuntu ukaba urimo kwitangira urapfira mu batutsi gutya wasohotseyo ukaza tugakora ni ngombwa ngo padiri bosco yari umuntu ntiyahigwaga ariko yanga gusiga abatutsi bari bakomeye mu kiliziya cy'umukarange ijambo yakoresheje reka mbere kumva
ni njyewe nabandi babudamu hari umukobwa ngo wakunda kuba mu kiriziya kenshi we yari yaramuzi neza kuko yakoraga ibintu mu kiriziya twari kumwe yitwa Mukayira ngo yashatse kuba mu bose ntabwo kiri kumwe yaramubonye kuko yaramuzi aramubwira ati vino imuha amazi yo kunywa yaramufashe imuha amazi padiri kuko yaramaze kurasa akomeye aramufata turambura ibibero aryama aho twari turi atutumushyira umutwe nka hano ari gusamba nyine ariko ijambo yatubwira atubwira ati tuvire yarabanje kubwira abo bantu bayimubwira avuga ati njyewe ayo muntu itayo mazina ntago ari yo nzi njye naje hano mfite inkoni y'ubushumba njye kuragira intore naje kuragira niba uyu munsi igiye gucuriza intama njye uri butwari inkoni yo gucura ntabwo nashobora gusiga intama uko nibyo yivugiye n'akanwa ke n'undi muntu wese twari kumwe yabivuga arababwira ati njyewe nahaye inkoni y'ubushumba nza kuragira hano kandi iyi niba igihe cyo gucyura ari iki ntabwo intama zanjye zitaha zijyana rero ntabwo ndi kujya muri ibyo byo gusubira inyuma ngo ndakunda gupfa kuko uyu munsi nabo barimo gupfa cyo bahise kuvuga ati intama zanjye barazicira uko ugenda abanje yaza kuba umushumba w'igisambo cyangwa utita ku ntama yari gusumba kuko yari afite irafite uruhushya n'uburenganzira bwo kubaho nk'uko ikwe ntiyahigwaga ariko aremera gupfana intama ze bahagararaga ku gipangu kubona ko yakingura bati gukingura usohoke ariko ntishobora gusohoka aha ngaha iyo nkoni mfite y'ubushumba ni umushumba ndacyuka niba uyu munsi ari ugucyuka natwe arimo avuye bamaze kumurasa yaratubwiye mu kumba twarimo ntabwo ari ukuvuga ngo nabyumvise nari nicaye twafashe umutwe we twawurambitse kuri uwo mumama ariko nta mazi yo kunywa aramubwira ati rero njyewe ndatashye mwebwe murasigaye ariko icyo mbasabye ntihagire umuntu uza kwiyandikisha mu kintu cyari cyo njyewe ngiye kugerayo ariko icyo nifuza ni uko muzaza mwese munyemerere uwemera ko ari bucunge uyu munsi agataha azaze tubane kandi ntihagire umuntu ugira ikintu na kimwe cy'urubanza kuri njyewe rero kuko mba twarimo kwezi tugafunga ko nta kazi kari akumba ko mu kiriziya n'ubundi amazu y'iyo bagenda bakoreramo babikamo turahafunga tugumanamo n'intumbi ye turi abantu kugira ngo bageze nko ku icumi turavuga tuti aho ari wenda n'ubwo iyo yapfuye kuko yaraheje gake yahitamo rwose kapfuye twebwe turahawariraga ntabwo wari kuri uru rutunge n'amagambo yari atubwiye yari adutuye gukomera turashaka kwinjira mu cyumba n'imana rero twagumye aho dukinga inzu twumva dufite n'uburenganzira bwo kuvuga tuti ahari n'igice n'abandi twebwe tuzamuka rero hashize nk'umunota iminota mike y'abahise basambura amabati yo hejuru cya cyumba cy'inzu twamutuye bakuraho amabati barujira bajya hejuru yacu wari ufite imbunda wari ufite umuhoro wari ufite amacumu bari buhagaze hejuru twubuye amaso tubona ari hejuru yacu baravuga ati nubwo mwanze gukingura inzu ariko twebwe hejuru yacu dufite uburenganzira bwo kucyurusha ni ukuri hari igihe umuntu yumva abaye nk'udahari kandi ahari nahise njyewe numva mu ruhande rwanjye numva birangiye numva kubaho nta kintu kimaze ndagana rero umugabo umwe yafashe ibuye ry'itafari agendera ku nzu arari inkubita akubita mu mutwe numva adasa nk'upfuye nkagira ngo ni ko umuntu apfa ndakora mu mwenda nkagira ngo nyine ngo ndaruhutse nkagira ngo ndaruhutse numva ndahuye nk'umuntu nk'uhuriyeho ariko hari ahantu mu cyumba cyacu aho twari turi hari isanduka kandi baburaga kuri mama mafaranga ngira ngo baravuga bati abo bantu tubashuke twikorera ayo masanduka ngira ngo nahereye aho baratwese ati mwebwe mukingure tubahe imbabazi umuntu umwe aravuga ati ubundi ni hanze rero turapfa n'ubundi tubatwara barakingura bicaramo barakingura basohoke imbabazi ngo zirahera ku irembo turasohoka tubwira ati umuntu wese ahagaze amanitse amaboko twarasohotse tugeze mu marembo umuntu wese uko yamanitse amaboko njyewe nagize sinamenyereye iki ko nahise nsingirwa n'umuntu aranshakira aranyirukankana angeza ahantu hari inzogero kwa padiri hari abantu bahicaje mbona arambuye anjyanayo ariko
ariko mu kunjyanayo ubwo abandi twa dusohokanye hari ahantu biciye abantu hari ikidunduguzi kucyurira kugira ngo wurire abantu ugere hejuru aho bageraga bazamukaga nk'iminota nk'icumi kugira ngo ugere hejuru ku kidunduguzi aho bakwicira kuko barabwahura bazamukaga bicira hejuru nta ufite imbaraga zo kubatemera w'abantu warizamuraga rero ukagerayo bakagutemerayo bakamanuka bakongera bakazamura undi abagore bavuga ati mugende mwinjire muri iriya nzu yari inzu kugira ngo simenya nk'ibyo bayikoreragamo iri hanze kiliziya nibyo niho turi mu rangirize ko bahatwitse na gerenade ariko njye ikintu cyatumye ntajyanwa aho hantu hose hari ukuntu muri biriya bintu wajya kugira umugisha wabona nk'ahantu wicugurikira indangamuntu ukaba uyifite cyane na mama kunyirukana nuko nafite indangamuntu yanditsemo hutu wari ufite irangamuntu ebyiri yego hari abantu babaga bafite irangamuntu ebyiri kubera ibihe bagiye bacamo wagira umugisha wo kubona uyiguha ngo nari nyifite rero manika amaboko kugira ngo amanike indangamuntu wayifashe rero yarayirukankanye agenda yireba avuga ati se wowe nkawe waje hano gute noneho ko ubwo imana iri bukubesheho cyangwa se n'ibibazo umuntu aba azanyuramo kugira ngo uzabinyuremo n'ubundi mba ndeba ari ibibazo naramusobanuye ndamubwira ati njyewe naje nje kuvuza uyu mwana ubwo nari mpetse wa mwana wari nk'umuhetse naje nje kuvuza uyu mwana ngeze hariya kwa muganga nahuye n'abatutsi bahunga mbona bashatse kungirira nabi mbabeshya ko duhungana niyo mpamvu ninjiye arantonganya cyane ndagenda nicara ahantu kuri iyo nzogera ahicaye umwanya munini bishe abantu bose hari niba ku mugabo we kandi bita kutarayiga baramwishe akajya hanze intera mu zikaba ngo njyewe ntabwo nishe kuri kutarayiga sinaryama ngo nsinzire ntakubise bakubise intumbi ye guhera ayo masaha yatumye nka saa tanu bageza nijoro aya masaha nka saa kumi n'imwe bagikubitiye umuntu bayibwira baramukubitaga ngo batisubira mu Rwanda ngenda isubire gukwira mu Rwanda ubwo rero naragiye nicara ku hantu nkahasanga abandi bamama nka batatu turahicarana tumaze kuhicarana barambaza abantu ngo yababwire ko ibindi bitakaze n'abo twari kumwe urumva bahise bagira ikibazo ariko turahicara bigeze nka saa kumi n'imwe batangira kujya gusahura ariko ijambo ryatumye mva aho hantu nagiye kumva numva baravuze bati ngo abantu baturutse i Murambi baje gutanga umusada baturutse hano muze tubahe abantu b'iwanyu bayobeye hano ngo bacyure ubwo rero nahise umutima wanjye mbwira ngo ninde muntu w'iwacu kuko narangije kujijisha ba umuntu w'iwacu nzi neza dufite ikibazo cy'umuntu wagiye mu kuvuga icyo ni ikibazo dufite uwo bakubita saa sita nimugoroba ngo ni inda yihishe ndadayi njyewe ndatunguka imbere y'uyu muntu w'iwacu ndamuka nshinga urwara muri abo bamama bashyizeho mbabwira ibyanyu mbabwira nyamara njye nsubuye n'indangamuntu y'ikihimbano kandi umuntu w'iwacu ntabwo ari umusinzi turifashisha iki bahuze rero basahura ibintu kuko bari bafite n'inda mbi bagenda basahura ibyo twagiye tujyanayo hari abantu bazanye ibintu byinshi baturutse kure n'imodoka n'ibiki bajya kwiba ibyo bajya gusahura ibyo twararyamye hepfo y'urusengero hari icyatsi cy'urubingo twahise turyama ndetse ko nari mpetse umwana ariko naryamye n'umwana mpetse dukuruzira hasi muri icyo cyatsi dusohokera hepfo ahantu hepfo y'urusengero turagenda reka mbabwire aba bantu bose ntabwo ntibazagire umuntu uzababwira ngo abahutu bishe abantu ngo bitware gutya hazajya umuntu ubitwara ngo njyewe ntabwo njya mbyemeza harimo abantu bafite imitima y'umuntu tugeze hepfo aho hahise haza umugabo w'umupolisi yitwa Gatsinzi yumva ngo wari w'ipolisi aza azi uwo mudamu umwe muri abo twari kumwe ngo amuzi ari nawe umuzi gukura aho hantu araza amugeze imbere aramubwira ati wahaguruka ntibagirwe mbakurikire twakurikiye rero umugabo witwa Tsinda yumva ducisha ahantu mu rutoki tumanukamo bamaze kuba mu kagoroba ndabyibuka twikubise hasi muri rompuwe hari kayonza twinjiyemo muri rompuwe baradufata badufashe baravuga ati babwira senyuga bati dufanye twishe aravuga ati oya aba bantu ntibica ntabwo ari abatutsi kazi twari abagore gusa bari abagore nanjye bari imaze kubona ariko mbona ko nari mpetse umwana nanjye bari bugure bari bufashe nk'umuntu bati ngo bari tuzane baza biruka nimugora ahubwo tujya aya aba ni abantu bayoboye mu kiliziya ariko bacu niho ngiye rero ngiye kujyana iwabo bazanywe n'ubwoba batazi ibyabaye
Twinjiye abantu baratwibuka ariko ataragaragara neza twese tugiye duhura kugera ahantu
urugo rw'umututsi ariko wahunze bagiye bamaze kugenda ariko harimo abantu bicaye tuhadunyose n'ubundi gupfa kwacu twarageze tugikeneye dupfane n'abantu dupfane n'abantu witwaga kwa kosimuyeuzi twinjira kwa kosimaho twicara mu nzu n'abana b'abakobwa kuko nanjye nari umukobwa w'inkumi ariko mbyita imana n'undi mukobwa umwe twari kumwe n'uwo mumama watugendanaga ndabyibuka abasirikare twasanzemo abasirikare bagize badusanga basanga bo kwa Habyarimana basanga twari turimo guteka agakoma kwizera yari yaturembeje twese dufata agasafuriya dusanzaho dushyira udushyigaho dufata ifu niba yari y'imyumbati ntituzi icyo ari cyo niba yari na dede icyo twafashe ifu dutangira gushigisha abarinjiye baje basanga abo bamama bacu bari aho natwe turi aho mu nzu nibuka ko hari umusirikare umwe yaje afata uwo mukobwa witwaga Madina amujyana mu cyumba bya buryo bwite gushaka kubahuza umwana ageze mu buvuzi yari umwana w'umukobwa wiga mu kwa segonderi yari igikumwe cyiza umwana atangira kuvuza induru no gutaka ababyeyi ntibari gutabara ntacyo bari gukora undi musirikare umwe asa nk'umaze gutuga nanjye nshinga njyana njyewe numvaga nansa nk'umuntu wishyizeho ndavuga aho kugira ngo mpfe ibyo numvishije byabaye ngo babahoza njye aho gupfa bimbayeho napfa bandasangije yansunika nanjye kamusunika nsunika nanjye kamusunika ageze harambye ati ije waretse twajya mu cyumba kuko wahakura amahirwe yo kubaho nanjye kubaho nsesuye mu byumba n'abandi bose bari ahantu ntacyo bafashije tujye hariya rero nibwo twasohotse batujyana hanze njye n'uwo mwana w'umukobwa Madina baradukubise baradukubise ndibuka ko umuntu ase mbahereza ndangamuntu yarambwira ati wowe ngo ntitukaze ni ukuri ko imana ari atirahira izina ry'imana ngo ntitukaze ngo ni ukuri ko imana ari umugore ngo ntitukaze umugabo umwe w'umukiga rwose wari urimo umusirikare yaraje amfata mu ijosi aranigabanya ati nitwa ge aho ndabona ntitukaze ngo ntitukaze afata igihe cyiza cy'imbunda azamura atya ijipo nari nambaye yarambwira ati nta mwana w'umutukaze ugirayo azana umwana wo mu mukiga akazi wari uri aho ufite amaguru akaza ni uko arambwira ati dore amaguru yacu dore isura iturangaho genda witubeshye barankubise icyo gihe ayo maguru yari yakubise inyama zivaho ndende yakwitaga ndende ukegukana n'umubiri amaguru uwo mwanya ntihita ihinduka igitare ku buryo ntabwo byari umubyimba ko inyama zavagaho inyama zikavaho hagasiga inyama nini umubiri wavaho hagasiga birangiye naje kubona aragenda ajya ahantu hari inzu y'ibyatsi ajyanamo inkota ndende cyane inkota ndende cyane arambwira arambwira ati ushobora kutubwiza ukuri cyangwa ntabwo wabikubwira ariko ati njyewe nahereye ku mvugo ukuri n'iyi saha ndumva nakubwira ko numvaga muri ako gace nta muntu rwose nta muntu wari undi kandi mu by'ukuri naravugaga nanone nihindura ndapfa kandi niceceka ndapfa reka mvuge ibyo nakoze byose ni hahandi muri mvuga ko ndi umututsi kazi ndapfa byarangiye rero ngumije mvuga ibyo nakoze kandi aravuga ati warajya ku izina ry'imana arambwira ati umva watubeshye bihagije ubu muri aba bose tubahaye imbabazi bahaguruke bigenda bigiye ati ngaho se narafashe ku gikuta cy'inzu ndavuga imana wakiye ubugingo bwawe nahise nibuka wa mutangira ibyo yatubwiye ndavuga imana wakiye ubugingo bwawe arangije azana ya nkota anza imbere nk'uko turebana uko arayizamura cyane mu mbaraga nyinshi kuko nari mpetse umwana nafashe igitenge inzira ikagutya haza nk'ipfundo ryari rimufashe ashyiraho ryari mu gatuza nari mfite ikindi gitenge twahanaga inkunga y'uko kubera yanzara umwe yafataga igitenge agahambira undi tukamuzirika inyuma maraga asa nk'afashe kugira ngo tubashe kugenda yafashe rero yankota aratera ariko mu byo ari yose yashaka kugira ngo yumve ngira ngo nk'ijambo ndi bukuru n'ubutimbabarira sindi itabundi nabe ateye hano byapfumye nko muri wa mu jisho bisingira nk'umubiri gato ariko ntibyinjiramo neza n'imbere birangiye ati n'ubu ntacyo uratubwira ndamubwira ku izina ry'imana yo mu gihugu imbere yacu haza inkoko ikintu kiri bukize umuntu hatanda inkoko isa nk'iyirutse inkoko yirutse wa mugabo yarirutse afata ya nkoko afashe ya nkoko afata cya gikoma cyacu twari tumaze gushigisha arakimena afata ya nkoko bajya kubaga ya nkoko kugira ngo bumve cy'inyama muri ka gasafuriya ariko igikoma barakimena bati turaje turabibikiye muri abo basirikare badukubitaga bari abasirikare bane
harimo umwana w'umuhungu w'umusirikare uri kunyura iruhande rwacu aceza abona araceza njye nkumva ko ari uko twishima hejuru ko badukubita ubu rero bamaze gufata bariruka ati muze tubage inkoko yacu abangaba turabasanga hano ntaho bigenewe ntabwo barirutse rero bajya hariya ngo kubaga ya nkoko abo twari kumwe bose uko bari bagifite imbaraga barahagurutse bariruka njyewe ntago amaguru yanyu bari bagurira amaguru yari yarangije noneho ariko ndibuka akubise yigeze gufata yafashe ndembo akubita umusaya aha akubita rimanuka n'ijisho ijisho ryahise rigenda numva sinzi urugero rwo nk'amaguru amaraso menshi ndamanuka yiruka narayateze gutyo nyakuri yaramutse uburanye ndusha amaraso yacu ntabwo dushaka amashyi y'abatutsi two ndavuga ubwo rero bamaze kujyana inkoko njyewe nahise nicara hasi yanzara n'umubabaro nari mfite na bya bikoma twari dushigishe hari akazu k'akanogo abimenye bigenda bireka mu kanogo njyewe naricaye ntangira kwinywera cya gikoma n'amashyi nkajya nyura ko ndaravuga n'ubundi napfuye abandi barirutse baragiye ariko ugiye nk'ibyangombwa kugenda ibyo nyirimo turasadutse amaraso yari yanyuzuyeho umubiri wose ndemba aho bankwise amaguru inyama zaramenekaga ndavuga ntabwo ndi bugende abagiye nibagenda ku njyewe reka ngendere rero byarangiye baba mama birutse bageze nko munsi y'igikara aho twari turi bari ngiye ntangira kwinywera cya gikoma ngo ni ikintu gikomeye umusirikare umwe undi wacezaga aca mpinganyuma aho bagiye kubaga aza yiruka ahura na baba mama arababwira ati ntasoni baravuze ngo mu bo bakubita nta n'ubwo uriya wari umututsi kazi ahubwo ni n'inkoko ikintu bakora ibintu byose kikaba cyanze kwemera baraje gukicura kuri iteye agahinda ati none nubwo kuki muterwa mukivuga mugende muteruye mugenzi wanyu murebe ko mwamutwara kuko nta kibasha kugenda ati nanjye ubwo mundeba ndi mugenzi wanyu nubwo nishimisha igisirikare ariko nzi neza ko ejo cyangwa ejo bundi nanjye nshobora gupfa ibyo nkoze mbikoze kugira ngo ndebe ko araterura umusirikare asa ko nyiruka kumugeza hepfo y'igikari abwira abo bamama ati ngaho mugerageze uko imbaraga zanyu zigana mu mukuru aho ngaho rero barahankuye barambura twinjira muri rwa rugo rwabo twinjiyemo rero kubera igira nk'imana dusanga yaciye make twaratwakiye yakiriye rero njye ndi inyuma n'abantu n'ubundi ariko nibuka bafasha abagore baraho baravuga ati umuntu uhetse umwana w'umuntu wese ntamushyira hano bari benshi bambaje bati wowe uhetse ikintu uhetse umukobwa kandi wari kuko numvaga gupfa wari warihaze ndabwo ati uhetse umukobwa baragakubise akana bavuga ati wowe uri iki ati ndi umukobwa mugende tujya munsi y'urutara y'uwo mukecuru bari gutara ndabyibuka umukecuru ibintu byose yabikoreraga ku buriri kwihagarika gukora ibikomeye byose yabikoreraga ku buriri bari barafashe agataburete bagaterekamo indobo bakamwicaza ku gatebe kagakora ibyo agomba gukora aho twabaga munsi y'igitanda iyo yabikoraga byaratarukaga bikatugwaho uwavugaga ngo ugize ikibazo uwo mumama umwe yari umumama mugabo yari diregiteri witwaga rudasinywa w'umwe w'ikayonza bari bamwishe niwe watungaga uwo mukecuru amufashe ariko yari munsi y'igitanda ibyo byatarukaga bimugwa hejuru tukihanagura tukatuza twarahabaye rero abagabo bakajya gukora bakadusigaho bakira bakaza bakadusanga muri iyo nzu noneho ku munota wa nyuma ndabyibuka twagiye kumva bagiye gukora bagaruka bibuka bavuze induru ngo ariko tuwo munsi y'ubutaragomba njyewe nari mfite ikibazo cy'ubwo buzima iyo naryamaga ku kintu hari hasi naryamaga ku kintu cy'igishitingi nabyuka inyama zigasigara nta muntu wanyomoraga ntacyo twaryaga twari tubaye nko kukuntu n'umwana wanjye nari mu birenge na senge byararangiye rero bafite ubufatanyije baje ndabyibuka twumvaga ari ijambo tutakunze babandi bagiye kwica abantu baje biruka bahunga binjira mu nzu binjira bavuga bafite icyo kinini inkotanyi zaje binjira munsi y'igitanda twebwe dutangira kumva ari gutesha ushaka kwica nk'isaha rero ngira ngo bakabaye batwiciraho ahubwo hahise haboneka umuntu umwe mu basirikare twumva umuntu arakomanga ku rugi arakubita ku rugi arakubita arakubita turavuga ku gise twumvaga ari twe tubereye akubise umwe bamaze gukingura nyine umusirikare yinjiye avuga ibyo byose hari ahantu uwo yari avuye abonye umuntu niwe wari umushinzwe ntabwo atari amurike n'ahandi hari abandi bantu we yaje afite umusirikare yari inkotanyi inkotanyi ni zo zaraze
aho bageze mbere ibyahabaye ntago mbivuga ariko icyo nzi cyo nuko uwamuzanye yari umuhishe n'umuntu w'umutuku wari wihishe aza rero amuyobora akora azi ko hari abandi bamuhishe yaje azi ko dukora ibintu arakomanga aravuga ati musohoke ati nikotanye kuko baba niba binjiye bari bati nkotanye twumvishe ko bishoboka abafite imbaraga basimbukiye hejuru bagenda njye ntabwo nari mfite imbaraga zo guhaguruka ahubwo naje ngenda nkururuka nko hasi ndibuka umusirikare umwe wambonye ari umugabo rwose mukuru n'akamugiye kuri yari amfashe arantirura aranyegereza ngerageza kugira amarira yose ntarize muri iyo yose nabwiye nabyo amfashe arangije nara nta muntu bahutaje nabo barahubirukanse ntacyo babageze gusa barababwiye bati mufite ibintu mwaba mwabazanye muzane ntibavuga mucane umuriro tubereke hasi bacana umuriro barazana sinzi inyama bazikuye bafashe igikarayi badukarangira bakarangira abo basirikare ngo nibo bikarangije barakarangwa ni bato yicira hari ntabwo twari mu ishuri kuko yari yafatanye ni ngombwa ko yatubwira ngo ati gutamira gato ugerageze kugira ngo katakwica igitondo cya kare ubwo badukoresheje kayonza abandi bagenda n'amaguru barabashyize imbere ariko njye ntibyari gukunda kuko ntabwo amaguru yari yarangiritse n'umutwe ubwo ijisho ryanjye ry'iburyo ryari ryaragiye ririmiyo arandandukanye n'umusirikare barandandukanye mu modoka bashyiramo barantanga tugira igahini ubuzima rero bw'igahini bwari buteye ubwoba nabwo ubwo ngira ngo mbigeho byatsi ariko icyo nene kubabwira twageze igahini ubwo nari mpetse umwana nari ndwaye ibyo bisebe sinarebaga sinari burebe kuko noneho no kugera hanze narageze hanze mbona nabahuye neza rero ndibuka ntabwo nari bugere igahini ngo mbwire abantu mu nkongi ko ntawe ari buhunge ahubwo twageze igahini nibuka ko umwana yabonye abandi bantu bajya nko gufuye kuko bapfuye gushaka icyo kurya agiye kubireba mbona umwana asa nko kutse umutima iyo nabwiye abajyayo ntibunjyane twaragiye tugezeyo naragenda nkagenda nugera ahantu hari ibijumba ngeretse umugozi nafataga umugozi nkagenda gutya kugeza igihe ngerera ahantu ngo ntitereye ko sinarebaga n'amaguru ko yakandagira muri bantu nta mafaranga ndacukura ndagira ifuku mu kijumba kimwe turaza igihe runaka kimwe kiza kujya hari na kimwe kujya hanyuma kuko yari umwana w'imyaka ine wagombaga kurya igihe cyose baracyuye hari abantu bavura abandi bakivura bakagabanyiriza iyo ndetse batangira gushaka uko bagenza rya jisho hari umuganga w'umuzungu bibuka ko yafashe ibyuma sinzi nk'uko bagiye bagira bigaruka mu mwanya ngo ijisho nubwo ritareba neza ariko ryaragarutse igihe aya maguru batangira kombana rero muri iyo minsi niho namenye amakuru y'uko nta mubyeyi dufite rwose urumva ni nayo muri kumwe ntabwo twari kumwe njyewe ubwo nageze igahini nzi ko wenda hari undi wanjye ariko hahise hakurikirana n'abantu bajeyo nyine nabo bahunze barambwira ati mama wawe bamushoye mu ruzi wa musaza wawe uwo mukuru nyine bajya bavuga ngo mugabo yishe dada ye bamwiciye mu ruzi bakuru bawe babatwikiye mu nzu urumva kuba ufite ibyo bisebe ufite ubwo bubabare ukongera uwo mukuru nahise numva kwiyakira nyine bisa nk'ibinaniyeho ariko nk'ubwonko busa nk'ubwikanze ariko ndavuga ngo ryaho ngo gituma ntarapfiriye hariya n'impande ikanihangana rero ubuzima bwarakomeje ahindi ndagenda ngenda nkora n'abantu bacu bazanyeyo barwaye bameze uko ariko twihangana gutyo tugenda tukagera gutaha rero twaratashye batubwira ati dusubire mu mijyi aho mwarimu tuye twaragiye tugeze iwacu urumva aba iwacu bamaze kuko bapfuye nari mfite umuvandimwe wanjye ari umwana w'umuhungu wiga mu mwaka wa kane segonderi n'abana mbere yarasenze wa wa mugabo ari wa mugabo n'umudamu wundi mukuru wanjye ariko we yari umugabo yari yarapfuye we yari yaje nawe umuntu uje nk'umupfakazi umupfakazi agarutse iwabo twaratashye rero kugeza mu rugo ubuzima ntibyari byoroshye twari tugowe twari dushimiye ariko ni ibipfa ko njyewe n'umushinga w'umwana umwe ngo rero nta wundi wo kurwanirira ntabwo urwanirira muri ubwo bumuga bw'uwo mutwe wumva ijisho gukuramo ijisho umutwe warabaye ikigoryi ariko umutima wanjye urambura ugerageza ubushoboye uyu mwana yiga mu mwaka kane segonderi yumva yari uruhinja nitwe twagerageje uko dushoboye yabyibuka ko twajyaga gutema ibiti ahantu kugira ngo twubakeho tuba ko ntawe twari dufite ukoze mu mazu bari yatwitse n'ahantu tujya iyo umusaza wanjye we yikoreraga ku mutwe ngenda atwaramo kugira ngo tureshye ariko byaradukundishije kujyamo tubamo ubuzima
urakomeza ubwiye ndetse nagerageza no gusubira gushaka uburyo Imana imutera iteka haje banyakubyara leta y'ubumwe bavuga ko bashobora kwiga bahoze biga basubirayo umwana asubira ku ishuri aragenda ariga nanjye ubuzima urumva burakomeza ntangira kurera ba bana njya mu nshingano zo kurera uwo kurera kikabona ba bana rero byarigose cyangwa bikunda gukura nk'umubyeyi bitanyoroheye nanjye nari mu gituza cy'umubyeyi ariko nihanganira byanga bikunda kwishobora ndabishobora nkabona bigerageje mu mbaraga nk'inari mfite ndabigerageza abana bajya ku ishuri bazanyeyo kakamwe k'akana gato nkubwira ngo karekora kajya nari imyaka ine haravuga hari hakiri muri uwo mwaka wa kane kuva muri iyo myaka ine ndumva naragerageje ngakunda gusa rero nyuma ingaruka zabyo aho zaje gukomereza nababwiye ko hari umuzungu usanzwe abanye imbere nababwiye ko ntiyari ahageze yaraje ahageze azaje kubaka umuryango kuko ari umuntu nanjye nezezwa nuko mubonye ndishimye abibonye aranze ndasaba aravuga ati mumbabarire ntajye mubabwe kuko iwacu ibyo mpabonye yaravuga ati yewe namutabara nibura akagira ibyo mu ruhura nimuntege mubabwe arayisaba arayisaba bukeye arayimuha yaje atashye ari ku wa gatandatu arari iwacu ku cyumweru ku wa mbere kwa kabiri nibwo yarwaye ku wa gatatu nibwo twagiye mu bitaro ku wa gatandatu nibwo yapfuye rero mu buzima jenoside yarabaye ariko umubabaro wanjye hano nashingiye ntabwo na wa wundi wari uje ngo mufatanye rimurwaje ntamukwe twarasize mu rugo uwo mwana umusaza wanjye yari amaze kugera mu ishuri ndetse imana yateye iteka yarazamutunga yarihugaga kaminuza yari imutare ninjye wari uri mu rugo njyenyine uwo musaza wanjye yari aho yakoreraga aje rero ageze mu rugo nyirumva iminsi itatu twamaranye yari yamaze kunyuzeza ibitangazamakuru ati ndashaka kurera imirimo yose ibi byose wabayemo kugira inshingano zo kurera n'urugo n'ibintu byose nje kukuvura ntabwo uzongera ukundi uhaguruke nawe hari amafaranga babahaga yo muri beramba yarambwira ati jya kurisha icyo ushaka wenda nushaka ujye wakora amatike bibohoze nawe wumva umutima wawe ubaye umwana nk'abandi binezeza ayo niyo namuhangishije hano icyo cyanditse haro njya mu rwanda nk'uko ntawe ufite ufite umwana uri butare akajyana mu rwanda mu rwanda iyo minsi itatu twamazeyo ari mu busanzwe yarengutse afata mu kiganza akakurikira asamba nanjye ndakuraho imiti yari yatemesheje ibiti avuga ati inzu ndashaka kubaka ndashaka gukora ibintu bishya ukabona impinduka z'uko ibiti nibyo twacanye ku kiganza rero yamfashe nambwe kubanza umuti gusize ahantu hakomeye arambwira ati rero guhamagara muze mufate ingano gukaraba tuvuka kuba tubaye hari ikindi kintu nabuze cyo kugumisha abantu bacu yarafasha mu kinyarwanda kimbabaza none n'imana n'amatsi ubwo tugifatanye ni bwo yano buti ntabwo nari nzi abapfu nubwo nabona ngo ntumeze neza ariko kubona umuntu uri kubona ibintu rero nabyo ndiyaranda njye bishakira imodoka imuzana n'ibyo abo mu rugo bagiye kubona abantu ubwo nari nizeye ko aje kumurura niyo mpamvu nagushimira none urumva ninjye wari ufite inshingano zo gushimira umuntu no kumupfuna yapfuye ntabwo nari buriri ntabwo nigeze mbira urumva muri icyo gihe sinarize n'uwo munsi apfa sinarize nagumye numva ku mubabaro turashyingura baramfasha ariko mfite imbaraga kuko nihaye imbaraga nta wundi wazimba nintazimba nta wundi uzimba nintabyishyira nta wundi uzimba barashyinguye buri mwanya wo kurira buri mwanya wo kubabara njye wari gufata n'inshingano n'ababana mu gihe basubira mu mwanya wo kurira nyuma rero uko iminsi igenda icya byagiye bigaruka nk'uko umwana uko kubana n'abana ashaka kubona ko mvuga ngo mvuge kugira ngo mvuge ko no muri imbere ko nta nshuti nahari nari meze nk'ikintu ndimo guterwa imirongo ye njyenyine mu nzu no gufatamo gucukura ngo mbaye nk'umuntu udashaka kugendera no kuvuga bashingira n'ubwo bari ku mizo ikunda kuza ku mutwe rero baho uko bica n'uko bwira bigenda bihamagara
noneho n'ubuzima bw'imibereho kugira ngo ariko buri ibyo guhura na byo umuntu ufite inshingano z'abana afite inshingano z'urugo ubaka no kubaho nagendaga mpora neza uko byakomeraga niko mu mutwe byagendaga bisa nk'aho byemeye mu bwonko kugenda akagenda kugira uburemere bw'ubuzima ariko bushishwe atangira no kurwara indwara zidasobanutse ubwo no kuvuga ngo muri bwa buzima ubwo nababwiye nk'uko jenoside yabaye nk'iri umukobwa atangira inshingano zo kurera kuguma gutyo nta byo kuba gushaka nari mu kurera nguma ndi umukobwa uzi ko nzageza igihe nabona umuntu ibyo kwinjira no mu bundi buzima wenda bwo gushaka habere ibyabaye byarangiye umutwe wanjye unaniwe kurekera ngira ngo ibyawubayemo ntangira uburwayi budasobanutse iyo ndwara indwara rimwe nkaba nagiye mu bitaro nk'umutwe nko kurwara umuntu ntangira kurwara indwara nyinshi z'ubwoko bwinshi kugera ahantu mbagenzi mbi rero na tuba umuntu wavuze ubuzima bukomeye nabuvuze kandi nta ni bukeya hari n'ibindi byinshi wakavuze ariko reka mbashimire kuko hari leta dufite y'ubumwe yo kabyara yo guheka nageze aha kuremba amafaranga yo kwivuza kurwana birananira nza kugira rero umugisha wo gukunda n'abantu bajyaga boherezwa mu turere baza kureba bene abo bantu bagize ikibazo ngo babaze ubuzima bahuye nabwo uko bameze rero twahuriye i Rwamagana nibo bandebye mbabwira uburwayi bwanjye nari maze kugera ukuboko kwanjye kw'iburyo kwajyaga kugagara ukazamo pararije karara mboroga kundi umutwe wazagamo ikizenga nkagwa ntangiye gusaka mu bicuri ngiye kumva ni uburwayi nyine budasobanutse ariko muganga twahuriye umwe mbimutekerereje yashusho nk'umuntu ushaka kunjyana mu bintu byo kuvura ihungabana ndamubwira ngo imvura ihungabana ngende umuntu mukuru naryo niyo ryaza ariko mfite uburwayi kandi ndaribwa mbabarira mu ntabare niba hari icyo nkora ntabwo yahise anyandikira agapapuro arambwira ati ihute cyane ujye guca muri emaraya rero nagezeyo bacisha muri emaraya basanga mu bwonko bwanjye amaraso imitsi isavinga yakabaye isavinga mu bwonko ugereho ngo nashinzwe amaraso urumva babizi ni abaganga basanga mu mitsi yari ifunze amaraso nta gitembera ari byo bigagaza amaboko ari byo bigagaza ijosi imitsi y'ijosi itagaza kubera na ya mabuye baguteye kubera ya mabuye y'umutwe kubera za nkoni urumva hari ndembo kubera bya bibazo byagiye bifunga umutwe wanjye umubabaro mwinshi ugahinda utabonye aho usohora utabonye aho usohora inshingano watangiye uri umwana urupfu rudasobanutse ko wari wizeye ko ariwo kukurengera ibintu mbehe byabaye byinshi muri make byaraje bimbaniramo kandi nkagerageza uko ushoboye ngo mbihishe nk'ubwo ndi kwihesha agaciro ni uguceceka ariko guceceka kwanjye aho kwihesha agaciro ntabwo byambereye ibibazo bikomeye ubwo rero bamaze kubasuzuma babonye umutwe wanjye nta kindi kintu na kimwe bakora bambwira ko ari operasiyo njyewe n'imbishe ubwoba ndabona nta muntu ugiye wagwa mu mutwe ngo abe ariko muganga akankomeza cyangwa tuzabaho ku muntu ubu rero ikintu nshimira leta y'ubumwe y'ukabyara n'abafatanyabikorwa badutabara kenshi ikintu nshima ni uko njye numvishije ari n'ibintu bikomeye njye bitazashoboka kuri njye ariko nabonye nabonye imiryango dufite imana yaduhaye baramfashije kwivuza kwanjye numvaga bitakunda namwe muratekereza umuntu nkanjye w'umuturage w'inaha mu giturage kugira ngo ubone amafaranga yo kujya byonyine nayo muri emaraya sinerwe yabonye niba njye mfite inshingano zimeze uko niba nta handi hantu bitandukanye nari kuguhangaho amaso ariko imana yaciye inzira mbona iyi miryango itubereye amaso yo kubyara abafasha badufasha naragiye rero baranyemerera bashyira ku rutonde rw'abantu bazajya kubagwa ndagenda bakora operasiyo y'umutwe mana yanjye nabazwe muri 2001 2001 nibwo bambaza mu kwezi kwa karindwi hari byarangiye rero mu bitaro namazemo kubera harimo muri korona atari ibintu byoroshye namazemo igihe gito 2021 nibwo namaze igihe gitoya ubundi ndagenda njya ahantu mu bavandimwe ndagenda ncumbikayo ntabwo byari byoroshye ariko
kubera imana byaranyihiye ndakubwiza n'uyu munsi wa none ndacyafite amarandefu n'uyu munsi wa none ndacyakubita n'akantu gato kurya umuntu ababara iyo ngize akantu gacyo yahumva ndababaye wa mutwe uragaruka nkumva asa nk'ufite ikinya nkumva umutwe uba mw'ibinya ufata ucyamva urakomeje umutwe ndacyawufite muri iyi minsi nasanzwemo igifu kitazi kuko bacishijemo kiriya cy'umuriro mupira bacishamo uko byari birenze ndenze barangira ngo basange mu gifu cyanjye harangiritse cyane batwaraho umunyama bajya gusuzuma kugira ngo barebe kanseri bamutumye kanseri y'amaraso barangiritse mu gifu cy'umuriro muganga nyine arambwira ati igifu cyawe cyagize umubabaro urenze waramubanje arenze igifu cyawe harangiritse ariko ndarwana nihesha amahoro nubwo bitoroshye uyu munsi wa none ngiye mfite ishimwe ry'abantu benshi bagiye bangiza ibimera ariko nagira ngo umenyeshe ko muri uyu munsi urugamba rurakomeje ndacyakomeje urugamba mu rugo rwanjye nyine kumva niba hatarabaho wa mugambi mwiza w'abandi bajya banyura ngo bashake kubera ubuzima babayemo bwo kurera abana b'impfubyi abana barakomeje hari barashitiye rero mu rugo rwanjye nyine urumva iyo ngeze igihe cyo kuryama ajya mu nzu wenyine ugafunga afunga ndongera kugarura ubuzima ubwo nabayemo muri make ndiho kubera ko ngomba kubaho kubera ko imana y'umujura yavuze mu bivugwa ariko mu rundi ruhande ngo ku ruhande rwanjye iyo ndi njyenyine mbona bitewe n'ubwoba kuba ndiho kuko hari ijoro rimwe mpamvu mbona bitewe kumva nawe umubabaro naturinye ubuzima nkaturuka hirya iriya nkabugarubaho undi munsi kuvuga ubuse kubaho bimariye iki ariko kubaho muri umugambi w'imana ndiho rero ndashima no kuri njyewe mbona leta yacu yo kuzara ndayishima ni leta nziza idukomeje ko tugenda tubona n'ibi iyo ubonye hari umuntu ukwitayeho akakwicara imbere akakumva ubu aya magambo ndimo kuvuga numva nduhuka numva kuyavuga numva n'ibintu biriho mu mutima wanjye numva ndanezerewe kubivuga iyo bisohotse numva bitangarukaho ni bikeya pe hariho byinshi byinshi navuga ni byinshi ariko akunga ko gake gasohotse ndabashimiye no kubishyira gutekerezaho umuganga n'iri jambo ryo kuvuga ngo tuzegere aba bantu tuganire njyewe ndabashimiye navuga ngo kuva jenoside ibaye uyu mwaka navuga ngo ni wo mwaka mbonye mwiza no kugira umutima wanjye unejeje rero ndiho kandi ndiyubatse mu by'ukuri ntabwo nsabiriza muri izo mbaraga agize uburwayi ntabwo nsabiriza ntabwo nkesheje agaciro leta yacu n'imiryango yacu yabashyize ku cumi wenda mbe nafashe agaciro ntacyo numva ndi umuntu uri aho utegereje icyo niba ndetse ntegereje ndabashimiye kandi nshimiye n'abadukurikira nk'abakunda baduhaye umwanya wo gusukura ibyatwishe mu mutima ndagushimiye cyane kandi ndagukomeje cyane kandi nkubwira ko utari wenyine yego gushaka n'umwe mu mugisha imana itanga ariko ntabwo ntekereza ko uri imfubyi ufite abana barize b'abavandimwe bapfuye mu mugisha hari igihe imana ari kibera aremereye umuntu gukura ntabwo abantu bose bazashaka yego ariko ntabwo uri wenyine kandi usibye n'abo bana warize natwe twese turahari kandi tuzagusura ntukajye wumva ko uri wenyine mu by'ukuri ntabwo byoroshye ingaruka nyuma y'imyaka 30 abantu baracyafite ibikomere rero ukomeze ukomere wiyubaka nubwo ufite umunsi ubumuga kura ku ngaruka za jenoside ariko ndashima ko nibura ufite imbaraga z'umutima ntabwo wabaye mayibobo ntiwasabirije ntiwiyandaritse rero ndagushimiye cyane kandi dukomeze twibuke twibuke abakunzi bacu rero dukomeje kubashimira umwanya mukomeje kuduha mwumva amateka yacu ashaririye ariko ni ayacu rero turabashimiye mukomeze mubane natwe muri ino minsi ijana yo kwibuka twiyubaka turabashimiye mukomeze mugire ibihe byiza mukomere cyane.